cano Inzahuke nyira ijambo ry'Imana ubuhamya amateka agiye atandukanye. Mwebwe mwese mukurikira mutwereke umunsi ku munsi nk'abafatanyabikorwa bacu mu gihugu cy'u Rwanda, East Africa, aba diaspora muri bose, ari abari ku mugabane wa Afurika, Australia, mwese i Burayi. Bijya bitunezeza iyo mutwereka ko turi kumwe natwe n'umwaka wo kubaturaho umugisha. Namwe rero nk'uko mubibona mwese yatambutse twigeze dukora inkuru y'umugabo witwa Theo ufite amateka atandukanye. Uyu munsi w'iby'Imana yavuganye nawe yabisohoje. Reka tumwakire, tuguhaye ikaze. Murakoze cyane kunzahuke. Umugabo ubyemera ko yari yarazahaye. Byatubaye ariko ntabwo ariko bizahora. Ntabwo ariko bizahora. None uyu musheri Imana iguhaye sawa twemera kuba mushiki w'Inzahuke. Urabyemera kuza mu muryango w'abantu bari barazahaye? Aha, nk'uko mabona rero buzuye umunezero. Ubundi iri jambo kuzahara ni ijambo dusanga muri Bibiliya ngo Samweli ashinga ibuye aryita Ebenezeri, bisobanurwa ngo yaratuzahuye n'ubugingo. Hazahuka rero uwari warazahaye. Theo, harimo abakubonye aribwo bwa mbere, bishoboka ko aribwo baba bagiye kuwukurikira mbere yuko twinjira ku birori by'uyu munsi cyangwa intambwe y'Imana yaguteje uyu munsi. Ndagira ngo wibwire abadukurikiye n'impamvu z'ibyishimo byawe. Reka mbanze mbasengere dushimire Imana ibintu Imana yakoze. Turagushimiye ko ntawera nkawe Yesu, imirimo ukora iratangaje. Kuva kera kose abakwiringiye bari mu mahoro, tugufite ntitwifuza undi murengezi, ntuhabwe icyubahiro. Tugize umugisha wo kugira ngo tuganire n'isi yose, tubabwire ko nta hantu habaho utakura umuntu, nta hantu habaho utageze umuntu. Iyi myaka ine ishize ndi mu buzima bwo gupfakara, aka ni akanya kuko ushumbushije ukaba umpaye Kamariza Stephanie, ukaba umumpaye nk'umufasha n'ushimwe. Hanyuma turagira ngo tubwire abantu Imana imbaraga zayo. Mana, twakira abantu bose ku Nzahuke TV bamenye imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu, amen. Ndishimye rero Pasitoro, tunejejwe n'ikaze mwongeye kuduha ku Nzahuke TV. Tunagushimira cyane, yewe uretse kumbera Pasitoro uri n'umubyeyi wanjye. Ibirenze ibyo uri umubyeyi wanjye. Uyu mubona rero namwemerera imbere y'amategeko bamumpaye. Ni ukuri nanjye ndabyemeje. Imana iguhe umugisha. Ya tariki niyo itinze gusa ubundi tukabihesha umugisha. Ubu ngubu mfite ibyishimo mu mutima kubera ko Theo wenda batanzi nk'uko wari ubisabye, yewe nitwa Toneste Niyonzima, ndi umugabo wahuye n'amateka. Amateka nawe ndashaka gusubiramo, amateka y'ubuzima, ibikomere byinshi bitandukanye. Naciye mu buzima bw'umuhanda, naciye mu buzima bwa mayibobo, naciye mu mateka atandukanye. Kubivuga nta kibazo binteye. Kubera iki? Kubera ko Imana yaturinze ibintu byinshi bitandukanye mu buzima, kandi tuzi neza ko yabanye natwe cyane n'ubundi izabana natwe. N'ubundi hari muri rya jambo rivuga ngo aho ibaye igereje Haleluya, tubaye tuyishimiye. Bivuga ngo hari n'ibindi. Imana ishimwe. Hari ikintu ushimira Kamariza Stephanie, yemeye kunkunda. Wenda abandi bakobwa hari abo naterese nyuma y'imyaka ine, njye napfushije umugore, wenda bamurikiye mu mpande enye z'isi, ushobora kuba ari muri Amerika, mu bihugu bitandukanye. Njye napfushije umugore tumaranye amezi 8, Pastor. Nawe urabizi, benshi barabizi, tumaranye amezi 8, madamu afite inda y'amezi 7, arabyara uruhinja. Ndagira ngo mwaje kubona agahungu kanjye, ako gahungu rwose akimana, aka gahungu mubona n'umwana Imana yamuhaye, madamu amubyara afite amezi 7. Nyuma y'amezi 7 rero, nyuma y'amezi 7 urihangana umwana arakubaga. Nta kibazo. Nyuma y'amezi 7 amubyaye, yamubyariye amezi 7. Imana irafasha, nize guheka, niga kurangika, nize imirimo ya kigore. Ibyo narabishoboye. Ariko uyu nguyu ntitwari bwamenye. Birashoboka wenda ko Imana yari yaramuzigamye. Imana n'ubimuhishuye. Pastor, hari igihe Imana ikuzigama ikakubika ahantu gute. Ubundi nyabwira abantu nkababwira ngo Imana igufata mu gihe cyawe, ikakubika mu gihe ikurindirije ikindi gihe. Nta gitangaza rero, Imana yari yaramuzigamye. Napfushije umugore nakundaga icyo gihe, hanyuma ndababara, birambabaza cyane. Noneho asigira n'inshingano zo kurera, asigira uruhinja rw'ikiro n'amagarama 600. Niswe umugore, niswe amazina, ariko data ni mwiza, ni munyitabe. Haleluya, data ni mwiza. Ubundi Imana igihindura amazina wari mayibobo ikamuha kuba mayibosi. Rero ndabona umunezero ari mwinshi nka Pastor Ndashira iminota. Reka tugaruke kuri uyu munsi. Imana ishimwe. Reba mbese umunsi wabonaga wo kwemera Josiane.
mbere yo kugira icyo mubaza reka abareba mbaza Josiane Kamariza Yesu ashimwe uyu munsi urabona Imana yarabyemeye iyo bigeze aha ngaha Imana yamaze kubyemera rero nishimiye n'Imana yabashije icyo yateguye Kamariza mbere y'uko dukomeza hari igihe yaba ari kubivuga kubera umunezero aza kukurangagiza umunsi akubaza byaje rimwe nzi riba rivuye abageni bo baje gutangiza umushinga muri biro mu byo tubabaza wenda ibyo ariko wari ubizi neza ko afite umwana k'umudamu we yapfuye ko atakiri umusore wari ubizi twabanje kumenya musanzwe ariko cyangwa no kubana ibyo yabimbwiye nyuma naramenya amateka ye yayambwiye tutarakundana umwana yabimbwiye amateka ye nyayo nabyemeye nk'uko Yesu mu mutima umeze ute tera haleluya yari yarabitubwiye Imana yari yarabitwemereye Yesu nirabikoze Imana tuyihereje icyubahiro haleluya amina tuyihaye icyubahiro haleluya mperutse gusoma Bibiliya Zaburi ya 68 umurongo waho wa 6 yarambwiye ngo nise w'imfubyi ni umugabo urengera abapfakazi ndashimira Imana rero ko Imana abanye nayo Kamari reka ngushimire mu magambo make tubwiye isi ko Imana yakoze ibintu bikomeye uyu munsi nongeye guhindurirwa izina uziko je nabaye mayibobo nirwa mayibobo igihe kirekire Imana impindura ubuzima nza kuba mayiboss mayibobo mayiboss hanyuma nari maze imyaka 4 mpfakaye nitwa umupfakazi cyangwa umupfakare mu kinyarwanda cyumvikana ntabwo nzongera kwitwa ubundi Imana ihindura izina pasi ihindura izina nawe unkurikiye Imana igihindura amazina uyu munsi wa none sinyitwa umupfakazi ndabihakanye mu izina uyu munsi ndi umugabo wa Kamariza murakoze cyane papa reka Imana rero ibaho umugisha mwinshi reka twongere ikindi kimwe hariho abasore biheje hakabaho n'abandi bapfakari cyangwa babuze abadamu babo isizi ni iki wababwira nababwira ko bigishoboka kandi cya kabiri bagira ikintu cyitwa kwizera gatatu nababwira ngo begere Imana izabegera kuko nta hantu haba Imana itakura umuntu nawe utageze umuntu nubwo ubuzima muba burimo buhangayikishije nkuko nanjye naciyemo undi gihe nararize pastor sinjya kuvuga ubuzima nciyemo bukomeye muramuzi benshi twaraganiriye mwaranabibonye ku ma YouTube ahantu hatandukanye rero Yesu ni mwiza Imana akoze imirimo dushimiye data twese ushobora byose nimwihanganiye abanye nanjye kashoboza kwihangana byo nkunda kubwira abantu nkababwira ngo ubukire bw'uyu munsi wa none umuntu w'umukire uyu munsi wa none nejo hazaza umuntu ufite kwihangana Yakobo ibice 5:7 yaravuze ngo nuko rero bene data mwihangane mugeze ryari mugeze aho Yesu Kristo azazira aravuga ngo dore umuhinzi ategereza imyaka y'igiciro cyisha arindira imvura y'itumba n'umuhindo ayitegereza yirindiri yihanganye namwe ariko mwihangana mwikomeza imitima kuko kuza k'umwami Yesu kubegereye tebo narihanganye none Imana ima umukobwa mwiza nk'uyu Prema namwe mwihangane mu biri bigeragezo nta hantu haba Imana itakura Imana sheri warakoze kunkunda sheri aho ngaho uyu wanjye Imana yamumaye none ijambo rimwe ryanyu ufashe kwidara uri mu murenge watekereje ikintu natekereje yakizi nahise numva mpindura amateka nazama ati ubu ngubu izina gahindutse nicyo natekereje kuko dusengera abantu Imana bahindura amateka tujye gusengera abantu Imana ihindura amateka turagushimiye mwami sheri zamura ikiganza dusengera abantu imfubyi n'abapfakazi abamaze igihe kirekire mu buzima Imana bahindura amateka turagushimiye kuri Imana ishobora byose mu izina rya Yesu abakurikiye Inzahuke TV uri Imana izahura abantu niko Samuel yanditse igitabo cya mbere cya Samuel ibice 7:12 yaravuze ngo
nuko Samweli ngo ashinga ibuye arishinga hagati y'imisipa n'isheni, arangije arihimba izina rivuga ngo Ebenezeri, bisobanurwa ngo Uwiteka aratuzahuye. Dushimiye Imana tuzahuye kugeza na magingo n'ubu. Ijambo ryarambwiye ngo kuva icyo gihe ukuboko k'Uwiteka kwibasira Abafilisitiya, turagushimiye ko tuzahuye kandi uzakomeza kubana natwe. Nudushyigikire, isi yose turayisengeye, abafite ibibazo bamenye kuri Imana ikura ahantu hakomeye, uzabana natwe, uzabashyigikire nk'uko untabaye ukamuha umugore mwiza kandi wanyemera urukundo, tuzanakundana. Mboneraho no kumushinganisha, ibyambayeho ntibizasubire, abadayimoni b'urupfu turabirukanye mu izina rya Yesu. Uyu ni umugaragu wa Imana, uyu ni umugore umpaye kandi umumpaye kubera ko wabonye igihe nihanganye. Niyo mpamvu umushinganishe mu mbaraga z'Umwuka Wera. N'ibiri imbere uzadushyigikire mu izina rya Yesu, amen. Pastor, uzi ko dufite ubukwe? Ndabizi. Tuvuye mu murenge ko dufite n'ubukwe. Mboneho gutumira abantu bose. Ariko wowe urabizi ko uri umubyeyi, fasha gutumira abantu. Ibindi ndaje mbyivugira. Urakoze cyane. Ya murabibona ngaha nk'uko mubibona, twe turi kumwe na Theo mu byishimo byinshi, umunezero mwinshi, kuko avuye mu murenge ariko mariage ye irahari mu rusengero ku itariki zingahe Theo? Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa gatanu turabatumiye. Imbere y'itorero, Imana Data, Umwana n'Umwuka. Amen. Nibwo uwo munsi muzasezerana imbere y'itorero. Yego. Mu bantu bazaba hari bakurambikaho ibiganza nanjye nzaba. Haleluya. Mumutwerere rero, mukore mu mufuka, inkunga y'amafaranga irakenewe, iy'ibitekerezo ariko cash nazo zirakenewe. Araje abahe nimero za telefone ariko murazisanga hejuru ndi buzandikeho. Naho utaha turakora subscribe uyikore, tubane mu bukwe mu izina rya Yesu Kristo. Amen.